Reka nkomeze kubifuriza kugira ibihe byiza cyane mwebwe mutukurikira ku Mucyo TV, turabakunda cyane. Murambona ndi mu mpinga y'imisozi, hano ni mu karere ka Gicumbi, hano turi mu murenge wa Rubaya. Iyo urebye hano gatoya uhita ubona n'umurenge wa Cyumba. Murabona ko twaje kubatembereza kugira ngo tujye tuganira n'abaturage ba hano b'i Rubaya ndetse n'abaturage ba hano i Cyumba. Tuze gukomeza kubana rero, icyo nkwifuriza ni ukukwifuriza amahoro ya Nyagasani. Tugiye kugenda tugenda tuganira n'abaturage ba hano Rubaya ndetse n'abaturage ba hano i Cyumba, aho ni imwe mu mirenge igize akarere ka Gicumbi. Ntuze gukuraho kamera, cameraman, tugiye kugenda dutemberane hano hose, tugende tuhabereka. Iyo urebye iriya misozi gutya, hindukira cameraman barebe. Iyo urebye imisozi yira hakurya, batubwiye ko ari imisozi yo mu gihugu cya Uganda. Murabona ko rero twabatembereje hose hose, turagenda tuhabageza. Cameraman, tukomeze rero tubane kugira ngo ukomeze urebe ibyiza bitatse u Rwanda ndetse n'akarere ka Gicumbi. Ubu gutya turi hano, turi mu murenge wa Rubaya, aho turi kumwe n'abaturage. Murabona ko natwe turi guhinga, twagashyuhije rwose kugira ngo tuze tuganire, turebe se abaturage bo b'i Rubaya babayeho bate, ese ubuzima bwabo bumeze gute? Urabona ko twabyukiye mu murima, turimo duhinga, Turimo duhinga, ndi kumwe n'umumama witwa Adeline. Ye Adeline, ziri kugufasha guhinga se? Nese Adeline, ubuzima bwa hano nyine hano i Rubaya buba bumeze gute ku muntu utahazi? Cameraman twegere. Reka, umuntu utahazi, ubuzima bwo buba bumeze gute? Ni uguhinga gusa. Hey. No, nyine mukeza se? Tureza. Noneho utuye hehe? Njye ntuye muri Cyumba hepfo mu Kagera. Utuye mu Kagera muri Cyumba, ukaba waje guhinga hano. Ubwo se ubwo wazindutse kare uza guhinga, bamaze kutubwira ngo iyo urebye gutya ngo ubona muri Uganda. Koko se nibyo? Nibyo. Ariko wowe ntabwo wigeze uba umurembetsi? Oya. Uri umuhinzi gusa? Ndi umuhinzi. None se ni nk'iki abandi bamama bo mu tundi duce babigiraho? Batwigiraho, turahinga tukeza, tukajya mu bimina. Ubu se uba mu kihe kimina wowe? Ikimina ubamo utura angahe? Ntura bibiri ku cyumweru. Ku cyumweru. Ubwo iyo ukwezi gushize cyangwa umwaka iyo ushize muragabana? Mm. None se umugabane wakoze iki? Dushaka nk'imishinga yo korora. Ah, wowe ntabwo wigeze tukayabyaza inyungu. Mukayabyaza inyungu. Mu nyungu muyabyaza ni nk'izihe? Mm. Mu nyungu muyabyaza ni nk'izihe? Ni ugushaka nk'inkoko tukorora, nk'ihene gutyo. Ubu mu rugo ufite inkoko zingahe? Mfitemo inkoko ebyiri. Ubwo ihene zowe? Mfite intama. None se hano uzahinga iki? Bari gushyiramo ibishyimbo. Hano ni ugushyiramo ibishyimbo. Hajya batubwiye ko witwa? Adeline Akimana. Okay, turacyari kumwe na Adeline Akimana, ni umwe mu baturage turi kugira tuganira, tumusanze aho yahoze ahinga. Murabona ko natwe turimo tumufasha, ariko kugira ngo tumenye neza ubuzima abaturage ba Cyumba ndetse na Rubaya babayemo, mukunze kuba muhugiye mu ki nk'abaturage baho? Tuhugiye nko mu guhinga. Ubu ni iki mumaze mwasaruye iki? Twasaruye ibishyimbo, dushyiramo amasaka, ubu turi kurimira ibishyimbo. Amasaka mwarayahinze ubu ngubu? Ubu aho mwahinze amasaka? Aho ni amasaka. Ubu turi kurimira ibishyimbo. Muri kurimira ibishyimbo. Ese ikirimi ino mukunda gukoresha, harya bacyita? Urukiga. Uzi kuvuga urukiga se? Mm. Vugaho twumve. Ngaho nka biri umbwiye ati mu ruguhi mwahinze amasaka, ubu ngubu gutya mu ruguhingira ibishyimbo. Ati mwasaruye ibi n'ibi, ubu ngubu mwahinze amasaka, ubu mu ruguhingira ibishyimbo. Bivuge mu kikiga twumve. Tugasharura ibihimbo, twatamo mu gusha buti turi kurimira ibihimbo. Ah, ibihimba. None kugira ngo nyemenye igikiga ntahe nkimenye biragenda gute? Ntabwo wakimenya utamenyereye. Kandi twaje nyine Derina yanyigisha n'igikiga. Niko Deri, ndaje unyigishe n'igikiga. Ese Edeline, ndabona ntago ukuze cyane. Nk'urubyiruko, akenshi bavuga ko urubyiruko ruturiye imipaka hano hafi ngo bakunda gukoresha, gucuruza ibiyobyabwenge. Koko se nibyo cyangwa barababeshyera? Nibyo, kubera ari nta kazi baba bafite. Ni gute kandi uvuga ko nta kazi baba bafite kandi haba hari imirimo ingana gutya mwagakwiye guhinga? Nyine urubyiruko ntabwo rwita ku byo guhinga. Cameraman twegere. Ntabwo urubyiruko Rwita ku byo guhinga, nyine bakigira mu Bugande. Hano hafi gutya. Ese buriya ibiyobyabwenge byangiza ubuzima bw'abantu, ntimubizi se? Turabizi. Ni ngizihe nama wagira urwo rubyiruko rwishora muri ibyo? Inama nabagira ni uko babyihorera, bagakorera inaha mu Bugande, bakahihorera. Ariko Bagashaka imirimo inaha. Ariko mukunda kujyayo? Oya. Ubu umugabo wawe ntiyagiyeyo? Oya. Uba wakora iki? Akora ku munara haruguru. Okay, akora ku munara haruguru. Edeline, urakoze cyane ku kiganiro duhaye. Yego. Kandi tuzagaruka kugusura, turye kuri ibi bishyimbo nibyera. Yego. Sawa, komeza akazi keza. Tangira. Muri za nyoni uri kubabwira turi gukorera mu murenge wa Rubaya ndetse n'umurenge wa Cyumba. Ndimo niganirira n'abamama cyangwa n'abaturage bahatuye. Turi kumwe na Beatrice, umumama rwose ushima Imana. Ariko watwibwira, wakibwira baragukurikiye, ukabasuhuza mu kirimi cy'Ikinyarwanda no mu kirimi cy'Igikiga. Mwiriwe mwese, inaha ni mu murenge wa Rubaya. Turi kuganira n'uyu muvandimwe wadusuye. Ahandi nta kibazo dufite. Nkuvuga no mu cya kirimi kindi rero twumve. Ni gahe? Abakuno ni gahe nibye? None Hey. Agandi ganyu ni marungi. Marungi ni marungi, marungi. Okay, tumusanze rero Beatrice, turi mu murima ahantu yahinze amasaka, tumusanze mu mirimo yo kugenda dukura imbagara hehe? Mu masaka. Urabona ko ni ibi turimo rwose, ni ibi twibereyemo, tugenda dukuramo imbagara hehe? Mu masaka. Twaje hano icyumba, batubwiye ko hari hakurya ari mu Bugande. Ni Bugande hariya. Ubu ngubu uyu ni umupaka w'Ubugande n'u Rwanda. Ubu se wari wagera muri Uganda wowe? Uganda njyayo. Uyu ujyayo ugiye kureba y'iki se? Duhahirayo n'agahunga, byose biba bihari. Iyo ufite amafaranga atari menshi, tujyayo guhahira. Ibi byose biba bihari. None se nk'umuntu utazi uraza kureba mu kiganiro turi hano i Rubaya, agashya mwebwe hano nk'abaturage b'i Rubaya muba mufite ni nk'akahe? Agasha? Cyangwa nyine ni iki muturusha mu yindi mirenge? Hajya kubarusha guhinga amasaka, ko intara yakunda kwera, n'ibirayi n'ibigori. None se nk'umuturage wa hano i Rubaya, ni iki kimuteza imbere nyuma yo guhinga? Nyine ni iki kindi mukora mwebwe kugira ngo kibateze imbere? Ni ukuba dutunze inka, tukahira, tugakora ka business. Iyo ibigori byeze, turabicuza, tujyana i Bugande. Nta n'ikindi kirenze. Ubu ibigori se ubu mwarabisaruye? Twarabisaruye. Okay. Ubu se mu buzima busanzwe wowe ukora iki? Ndi umuhinzi. Uri umuhinzi nka gutya tugusanzemo hano. Ariko ndabona hari ibyatsi tujya kubitoraguraho kugira ngo tubimaremo vuba vuba. Kugira ngo tubimaremo vuba vuba. None se nk'ubu ngubu nkamwe nyine namwe mugira amakoperative muba murimo se mushyiramo cyangwa ibibina? Tugira ibi, ntabwo buri wese yihingira ku giti cye. Niba ndakwihunikiye, nakwigira ngo kujya guhunikisha n'indi n'umutima. Ibyo byose nabyo murabikora. Okay. Ni byiza cyane. None se nk'ubu ngubu urundi rugero ndi kukwibariza nyine nk'umuturage wa hano Icyumba, cyangwa nk'umuturage wa Rubaya muturiye iyi mipaka. Serivisi mujya muzibona zigiye zitandukanye, urugero? nka serivisi z'amazi se, ubuvuzi se, mu rugo haba umuriro se? Umuriro turaba. Ibyo byose tubikesha umukuru w'igihugu. Tubikesha umukuru Kagame w'u Rwanda, rwose turamuvugira ntabizi byacu. Okay, byiza cyane. Turacyari mu murenge wa Rubaya, aho turi mu murima. Ubu ngubu turi gutoramo indakatsi kugira ngo amasaka yacu azamere neza. Ese aya masaka iyo yeze mukayatema, muyagurishiriza hehe? Ni mu Rwanda, ni mu rugo iwacu. Muyagurisha hano mu rugo iwacu. Okay, ubu se ubu ngubu inzara yo mwayiteye ishoti? Wayiteye ishote rwose, nta kibazo dufite. Nta kibazo mufite ubu, inzara yo mwarayikubise, mwayijyanye hirya. None se ubu abana bariga cyangwa baba bagiye mu Buganda? Oya, bariga. Ese hano bakunze kuvuga ngo abantu baturiye imipaka abenshi ngo baba bajya gucora cyangwa gucuruza ibintu bimeze nk'iby'amagendo. Mwebwe se ntabwo bibamo muri karitsiye yanyu? By'amagendo ntabwo byabura, ko abayicuruza ni abava kure, ntabwo ari ab'inaha. Abava iyo ngiyo mu Rwanda, ibyo iyo ngiyo, nibo baza kujyana by'amagendo. Nibo baza kujyana bya magendo. Ariko se ni iyihe nama mwabagira nyine ibyo kugira ngo ibyo bicike? Ese wabagiriye iyihe nawe ukaba ngo nange nashoye ayanjye ngo mboneho nayewe? N'andi nama wamugira ntabwo yayumva. Ntiwumva se? Mama, reka tugushimire, murakoze cyane kandi akazi keza. Tuzagaruka tubasanga noneho no mu rugo. Okay, yes. Ariko hino hano ni mu Rwanda, hakuno y'umuferege. Iyi ni mu Rwanda. None se hano turi duhagaze, ndabona iriya misozi niyo muri Uganda. Hano duhagaze mu Rwanda ho bahita ngo iki? Hano duhagaze bahita Rubaya. Rubaya. None se umaze kutubwira ngo hariya mu itaba hari inka, ngo ni muri Uganda, niko watubwiye. None se hariya hakurya ho ni hehe? Ni mu Rwanda. Iyi naho ni mu Rwanda. Mu murenge wuhe? Wa Rubaya. Hey, ubwo Rubaya ihana imbibi n'igihugu cya Uganda. Kuva hano uhagaze ugera muri Uganda, ndabona nta minota myinshi irimo. Nta minota irimo. None se ko mbona amazu yo muri Uganda ajya kumera nk'ayo mu Rwanda? Ariko nubwo ajya kumera nk'ayo mu Rwanda, igihe kiragera u Rwanda tukavugurura. Nicyo cyiza twakundiye u Rwanda. Ikindi, Uganda nyakatsi ntabwo yacitse, irahari. Uganda nyakatsi irahari, ariko mu Rwanda icyiza cyaho nta nyakatsi wabonamo. Urumva harimo itandukaniro. Impamvu hano kandi nanone bakunda kubaka niko ari ku mupaka, ariko winjiyemo hagati ndani gakeya, wasanga ari inzu z'ibyatsi gusa. Hey, noneho Abagande bakopera ukuntu u Rwanda twubaka. Ye, barakopera. Aba rero ni bamwe mu baturage baturiye umupaka wa Uganda n'u Rwanda mu gisate cy'umurenge wa Rubaya. Wa Rubaya. Barimo bambwira ati kubera ko Abagande baza gukopera uko twubaka, niyo mpamvu usanga basa nkaho bubaka bisanisha ku begereye umupaka, ariko urebye hirya ngo usanga nyakatsi zikiriyo. Ziracyariho kabisa. Ba none Abagande bazaze bigire ku Rwanda iki? Bazaze tubigishe, kuko ku bintu bigendanye no kubaka, Abanyarwanda turi abambere. Abanyarwanda turi abambere mu kubaka. Ariko uyu murenge wanyu ngo ukunda gukoresha cyane cyane inzoga z'inkorano zituruka muri Uganda, nibyo se? Ni ukuvuga ngo inzoga z'inkorano ntabwo dukunda kuzikoresha cyane. N'abarembeka bakunda guturuka hanze, bazikura mu Bugande n'ubundi bazizana mu Rwanda. Ni ngize nama wagira abo bantu barembeka se? Ntabwo ari byiza kuko baratwicira ubuzima, baratwicira urubyiruko rw'ejo hazaza, kuko nimba umwana muto ajya kurembeka ari mutoya, akareka ishuri, urumva nanone ntabwo ari byiza. Inama nabagira ahubwo ni uko babireka, ahubwo bakiga umushinga wo guhinga, dore yuko turahinga, urabona n'ingano turahinga zikera, amasaka turahinga, nubwo wenda wasanze ataramera ngo akure, ariko ubu iyo witegereje ubona ko mu minsi iri imbere tuzaba turi kunywa ubushera rwose ari nta kibazo. Turi hano rero mu murenge wa Rubaya, aho tugera tuganira rero n'abaturage batubwira ati rwose hariya hakurya iriya misozi mubona ni imisozi ya Uganda. Iyo urebye gatoya iriya misozi yindi urabona ni imisozi y'u Rwanda. Banatubwiye ko rwose hariya hari amashuri, urebye neza hariya Rubaya hari amashuri meza cyane y'umukuru w'igihugu yubakiye abaturage baho. Urabona ko hari n'isoko mu murenge wa Rubaya. Rwose turakomeza tugende tubatembereza aho turazajya tugenda tugera hose, mugomeze kubana natwe. Turacyari muri za ngendo zigiye zitandukanye, twageze hano mu wundi murima aho turi gukora akazi ko kurunda ibiti. Uyu mumama rero turi kumwe, reka nawe atangira bibwire kandi unabasuhuze. Uraho neza, nitwa Ishimwe Emerance. Urabona ko turi mu kurunda ibiti kugira ngo amasaka ataza kumererwa nabi. Ukuyemo ibiti nibwo agenda azamuka neza. Agenda azamuka neza. None se Emera, ubuzima bugiye butandukanye bw'abaturage baturiye hano Icyumba cyangwa baturiye Rubaya ni nk'ubuhe? Muba muhugiye mu ki? Mu buhinzi, kwahira se amatungo. Ino ariko harera cyane se cyangwa murahinga ntibyera? Kubera birera iyo wakoresheje ifumbire. Kubera n'inka zagira inka babahaye. Okay, hano se mukunda kugira amata cyane hano Icyumba na Rubaya? Iyi turayagira. Ariko namwe mujya muri Uganda? Umunsi ubu aho turi umupaka n'uburyo tujyayo. Mujyayo se mujya gukora iki? Ntabwo mujya muzana ibintu bya magendu se? Bakagufunga. Bagufunga. Okay. Iyo ugeze Rubaya cyangwa Cyumba wasanganikizwa n'uko umuturage wese waho ari mu kazi kagiye gatandukanye. Abenshi bagiye bahinga amasaka. Ubu ngubu hano tugezeho turi kurunda ibiti kugira ngo amasaka yacu azere neza. Ese Emerance, ni iki mwebwe abaturage ba hano barusha mu yindi mirenge? Cameraman, twegera ariko. Ni ngiki mubarusha mwebwe? Tukaba tubarusha kuba duhinga amasaka twebwe inaha Cyumba, kuko abenshi ubu baba bahinga izo ngano, ibishyimbo, amasaka uyasanga hake. None se ni nk'izihe mbogamizi umuturage wa hano afite wa Rubaya? Natwe nka Rubaya natwe bazadukorera amaterasi y'indinganire, urabona ko inaha hari aho batayakoze. Rubaya ngo bazakora amaterasi? Hari aho batageze ngo bayakore, kuko urabona ko bagarutse gukora. Kari agace ka hakurya, kamera bagatunge hari hakurya niho amaterasi yagarukiye. Mwebwe hano nta materasi babashyiriyemo, namwe mukayaba murute? Natwe tuyakeneye. Murayakeneye. Icyo cyo kirumvikanye. Rubaya rero mu gace kamwe barashaka amaterasi kuko hari aho amaterasi atageze ute atageze. Okay, ibyo byo byumvikanye, Emera. Turacyari hano mu murenge wa Rubaya aho turi kuganira n'abaturage bagiye batandukanye. Hano aho twageze murabona ko turi kurunda ibiti kugira ngo nyine imyaka izamere neza irimo amasaka. None se buriya amasaka ntabwo turi kuyica? Oya, iyo ukuyemo utu twatsi, iyo yabonye akavura nibwo azamuka neza, iyo ukuyemo n'ibi biti. Nibwo azamuka neza iyo ukuyemo n'ibi biti. Okay. Byiza cyane. Nanjye ndava hano umenye guhinga. Ni ahantu twagiye urugendo rutari rutoya kugira ngo tugere mu mpinga ya hejuru cyane, aho abaturage tubasanga barimo bahinga. Benshi baba bari mu mirimo igiye itandukanye. Reka dukomeze kubatembereza, ntimuze gukuraho cameraman. Twimuke tujye n'ahandi turebe nabo ukuntu byifashe. Urakoze cyane, Emerance. Aha, umugabo ndamubonye. Kamera pa.